byari bigoye byari bigoye yego bati babaye indaya baje kugurekera kugufata nk'indaya nago wamenya sense z'abantu bamwe barakubwira ni crash undi n'undi akajyana nene ese bya bindi bya bose no gushyira muremo filme wawe bashyire ahubwo vanamo filme uzikwanga ni kiganiro kirinze kirangira batara kubona mu maso vanamo filme tukumenye ego command Niko, muramubona Kigali wishyeye. Tekereza ijambo rimwe. Ego Liquor Store. Niko Ruyenzi. Yes, reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza kandi urama urahora yatandukanye ndagusuhuje kandi ngo hayikaze. Nicaye kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu ahantu heza cyane. Heza cyane kabisa ndi kumwe n'umukobwa uri bubibwire mu buryo burambuye yitwa Kelly ni ryo zina azwiho rimwe akaraza kubibwira mu buryo burambuye meze neza meze vo cyane uraseka go n'ujya bikunda kundanga kenshi ukunda kwisekera cyane ndaza kumenya impamvu wambaye isaha nziza murakoze ni impeta nubwo mbona wayihishe nagiye impeta na duni isanzwe Fiancé ishize hose? Oya. Sabe fiancé koko. Ha fiancé gira se cyangwa nta uteganya. Aw. Ngo ntabuka. Hayi, igika cyo kirahari. Ariko ibintu waroke babashyizemo. Igika kirahari kamwe. Ntabwo ari ya fiancé ngiyi ni. Oya, nako nambaye. Buriya nayo wendire mu nzu. Nawe. Ko wambaye iminyururu ku maguru yombi. Ya na mashene reka nyita mashene iminyururu se siyo ya minyururu se yo mu kinyarwanda yego eh ishene wari umunyururu na mashene dushene tune ndabona refresh merci hanyuma witwa oh nitwa Musenga Yvette amazina y'ababyeyi amahinga kiri ryavuye kiri ryaramujije na ndumwana nakundaga ara Kelly musaza wanjye anyita Kelly biranguza kuvuga ngo ubwo no ka Yvette sako kagiye ka Yvette nako karahari mu rugo barakama bagara nabandi bashuti banjye bamwe baryibuka kuko Kelly nibyo bazo cyane okay yeah ndabona hano imbere handitseho amagambo bana ari hatari kabisa nuko yasoma igice andi keretse bisabye ko bigenda ukundi kubona handitseho ngo iki handitseho beauty is not in the face beauty is right in the heart kubera icyo magambo we yanditseho rero ukanayandikaho hano none ubusanzwe nkunda tatuwaje ariko nyine n'aya magambo ni meza nimeze nabonye nano kumaho kudufite twinshi cyane ni orga ni orga yego orga yego bikubera iki wanditse wanditseho ngaho orga ni umuntu w'agaciro kuri njyewe ni muntu ki ni umwana wanjye umwana wawe yego imana ishimwe no hejuru hari utuntu tumeze nk'imitima ndabona natureba neza ni vete nuko yasize ni vete cyangwa isisi oya ntabwo nayisigiye kugenda ishira yes Kelly ni umubyinnyi wabigize umwuga hano mu Rwanda akoreshwa no mu mavideo y'abahanzi yagiye muri video zitandukanye harimo nka super manager abandi nibande oh ushuhe igale formula toton taso unama ya Renzo ni nyinshi ariko mbize umuhanzi ntereyeho aya namwumvisha ayiwa We are here, Kelly. Kelly, Saber. We are from Toto Amungu. No, no, really. We are from Mudiri, but we are from Toto Mutoso. Hey, Mutoto Mutoso, I is Kevin. Hey. Okay. Nibyongi ibyo akaba ari n'umubyinnyi mu buryo busanzwe niko kazi navuga ngo akora mu buryo buhoraho niwo mwuga we turaza kumenya birambuye nk'umukobwa uburyo akora ako kazi challenges ahuriramo nazo icyo byamugejejeho byinshi bitandukanye ikindi mu minsi yashize yari trendinze koko ati Kigali wishyeye eh mu mushering iki
byose ariko turasharinga nase twese dusharinga ehe turasharinga niba nyine wenda kubaza niba koko musharinga turasharinga ehe uti Kigali wishaye ariko nabonye abakobwa benshi bavuga bati oya nta Kigali wishaye abandi bati turabishyigikiye ariko ababishyigikiye nabonye ari bake byo gusharinga okay muri angwe wabivugiyemo reka tubare cyo duhera iki kintu cya Kigali wishaye ibindi birazanyo ni kuko nicyo kimaze iminsi kivuga kubera wowe ego kubera icyo uvuga ku bantu bakwiye gusharinga buriya rero rya jambo nago narivuze ariko ngo nari ndi muri interview n'ubundi ahandi kwa Irene nyine turi kuganira nciduka ubundi kari agaterime kanjye na mama Diamant Young Grace nciduka nakavuze ngo nakara trendinze nago nari nabipanze so uko nyine bamwe babifata kwandi batabifata sinzi nyine buri muntu afite kwa judging uko rero keriwe kugiti cye abitekereza cyangwa icyo bivugaho kubera iki Kigali you share ni wishaya kubera iki kandi bivuze muri angwe y'abakobwa hagati y'abakobwa n'abahungu n'abagabo n'abandi niba ushobora kanwabwiza ukuri ushobora kujya nk'ahantu utazi kuri buhahore n'umuntu ugasanga arahari wajya hano ugasanga arahari wajya nyine ni wishaya ni wishe ya reka none se ku buryo k'umukobwa yakwemera ko boyfriend we amusharinga n'abandi ba none se boyfriend we yajya gusharinga akabimubwira n'ubundi abasharinga nuko atabimubwira reka yego uti koko Kigali wisheye ni wisheye ahubwo isi yose ni wisheye ngaho arabavuze bati ngiye nta wisheye ati ntihazagira uwibeshya ngo aze muri bya wisheye asa kushaka kufite experience mu gusharinga oya na experience mfite ariko nyine bitewe n'ibyo umuntu abona ni wishaya ubu ngo ufite boyfriend wamugira uti Kigali wishaya ntukagira ikibazo ngo naguciye cyangwa nagiye oya nago wagerega nago ajya gusharinga ngo bimubwire nibiba ngo kubera iki z'ubundi ugomba gusharinga kubishaka wa sharing Reka dusubire inyuma mu mwuga wawe wo kubyina rero sasa. Byaje ryari byaje bite? Kuki wahisemo umwuga wo kubyina mu ndirimbo cyangwa kubyina mu birori? Nakuze mbikunda. Ndi umwana mutoya indirimbo yose yasohokaga nabaganyizi. Papa hari n'igihe yambwira ati ariko uzi ko hazaga abashyitsi ukababwira ni mwaretse nk'abiginira. So byankuriyemo nkura numva chaka kuzabikora bibana amahire biramira ndabikora urabikora yego wabitangiye ryari watangiye ukiri muri secondaire eh ndi muri secondaire ya wigaga he Saint Aloys Rwamagana yego wabitangiye wumva ari akazi cyangwa wumva ari ibintu byo kwishimisha gusa mu kigo nyine urumva ko twabaga turi ku ishuri numvaga ko ari ibintu nyine byo kwishimisha ariko nyuma nza gutekereza ke nkoze iki kintu nago cyazamviramo ikintu kizima kigaragara nuko rero nakomeje kubikipinga hanyuma nyine bingeze hano tu mbikugejeje hano rero ni gute byahakugejeje wanyuze mu zihe nzira kugera ugeze hano tubona biba bigoye ho gusharinga yoga it's a really hard ariko nyine iyo ufite target ushaka kugera ku kintu ukanabisengera by the way ibintu ikintu kirimo imana burya aba harimo imigisha myinshi ni ryari wafashe umwanzuro wo kubigira umwuga nafashe umwanzuro muri 2015 nibwo warangije secondaire numva uri mukuru aya nago ndi mukuru ufite nk'imyaka ingahe nayo ngo ntivugo ariko ndashaka kumbwira na logique yayo ntuyivuge sibye imyaka yawe ntabwo nshaka kuyivuga nyine bidatuma uba mu kiganiro udatekanye kubera icyo abakobwa mutavuga imyaka yanyu sha hari igihe biterwa n'amahitamo y'umuntu nese ko hari igihe nk'uko ugera body ukagenda ukagura sorry ndatwibagiwe tuba turiho imyaka yawe ukabyerekana biterwa n'amarangamutima bashyiraho ngo plus one harabikora nka kwa kundi ujya muri photoshoot ugiye kwifotoza nyine ukagura kwa tuntu tuba twanditseho
hari ababyerekana ababyerekana ariko no guhera kuri 10 na kugeza kuri 21 numwe aho ngaho nibiri nyuma yaho ngaho bitangira kubiba oya shana 26 hariho nabonye ejo bundi uwa 30 Nago dawo. Ukabona runaka ngo Kelly turns 30. Wari wayibona iyo iyo gato. Nago ndayibona. Nago ndayibona. Gen hayo ndabona. Kubera iki rero sasa? Igihe kigera umukobwa gatangira ku gufata feri mu kuvuga imyaka ye. Ah nyine abayumva ko nyine agomba nyine kuyibika akabyimenyana ku giti kinone bivuga gute? No ku ruhande rwawe. No ku ruhande rwanje ninyigira nge nzayerekana ni verse yanjye nungura yerekana oya ntugiyerekana nago nago ndayerekana nago urayerekana ako nago ndi mukuru uyereka kuba mukuru ni nabyiza wafashe umwanzuro wo kubigira umwuga 2015 niki cyabiguteye ubundi nakurikirana ga Shore Silver ubundi niwe wanguraje yani ecrage na mubona ndavuga imeske gute ngewe natagenda ngo mbigire umwoga gute nge ntabigire umwoga sorry izivuga abakobwa bihaye za natabizi gute nage nawe ngiye mbigire umwuga ngewe ko hari icyo byanyinjiriza ego rero biramira nubwo byabaga bigoye ama practice ki ndakora tu utujyabaga bigoye n'iki cyabaga kigoye nk'uko nyine ibintu byo iyo ugiye gutangira hara ubwo ugenda ukabwira umuntu eske koko wakoze iki kintu wangiriye inama iki uko nyine ukabona akwiriyeho iyo umuntu buryo iyo umuntu ya hari icyo amaze kugeraho muri career runaka arimo ndakagenda mugana namaze kwibona ahantu henshi hari igihe nyine atamubwira ati wagenda gutya waca aha so ngewe nashatse inzira yanjye ku giti cyanjye kugira ngo nzamuke menyekane inzira yawe yabaye iyihe rero byari bigoye cyane ndabyuka ubwa mbere Maison de Jeanne urayizi ya Kimisagara rero ibaze kuva I Remera ujya kuri Maison de Jeanne kandi muri icyo gihe byari bigoye murugo ni I Remera oya iwacu ni mu Mutara na wa family so icyo gihe byari bigoye ewana hagati gito ngati gito se gute ngo kugenda igo byari bigoye kubona tike kandi nta kuntu wari kuba uri kwa tante wawe umubwire ni ngiye kubyina kamwe mu wagendaga wihishe wibye ya byabaga bigoye uti nagendaga nihishe kubera yuko tante yagombaga kumenya ko ngiye kubyina aba yandakarira uwo mugozi utangiye kuwukora wabonye abantu bagufata gute bamfata cyangwa uwapiyaringa muri video ya mbere bamfashe nabi amagambo Kelly wabaye indaya Kelly bigenze gutya nyine byari bigoye yego bati wabaye indaya baje kugurekera kugufata nk'indaya nago wamenya sense z'abantu bamwe barakubwira ni crash undi n'undi akajya nawe ne si bya bindi bya bose kuko baba batazi agaciro bigufitiye cyangwa icyo bikwinjiriza ya bakubwira ko ibintu ukora ari uburaya iyo wageze ko ari uburaya ntabwo ucika intege kuri iki gihe ntabwo nyicika intege ahubwo iyo unciye intege nge sinzi nibwo mbona amahirwe menshi iyo ugenda umanura hasi nge nibwo buryo mbonamo bwo kuzamuka nta munsi ugera ukumva nta gihe kiragera ukumva koko nawe wabivamo kubera yuko abantu nyine bagumva numva izo nagize n'umugisha urabyara abantu bakaba bavuga bati rumva n'ubundi yarabyaye byabaye nko muri 2017 nubwo numvishe nabireka ako mukuru wanjye arambwira ati niba wagiye mu kintu ugishaka gikore wikwita ku bavuga ngo gutya na gutya kuko biragufashije biragutunze nta muntu waka amafaranga y'iki yes nibyo ngibyo twari dufashe akaruhuko gatoya cyane ubundi ngahita ngarukana Kelly twarimo tuvuga ku biguca intege cyangwa se ku bantu baguca intege iyo bibayeho bigenza gute kugira ngo udacika intege iyo umuntu akubwiye ati Kelly ibintu ukora ni uburaya ibintu ukora ntabwo ari byiza bivemo bigenza gute
ureba ibigufitiye akamaro. Kuko niba abantu bakubwira ko uri indaya, wowe ku giti cyawe urizi ntabwo uri indaya. So ureba nyine side igufitiye nyine akamaro, izakuzanira income on your life. So ubirenzaho ukikomereza urugendo rwawe. Ukikomereza urugendo rwawe, ugasharinga. Hanyuma wanabibyariyemo cyangwa wabyaye imbere? Aya. Ni muri icyo gihe? Ako nyine nibwo nari nangiye kubyinjiramo neza. Ya. Nibwo nabyaye. Byagenze gute? It's a long story. Try cutting a short. Kugira ngo bize gufitinga mu byagenze gute kare? Tuzafata umunsi. Yawu. Nyine narabyaye. Ni long story kandi nyine narabyaye. Byagenze gute nyine? Impamvu ndi kubikubaza ni uko hari n'umwana nko kuvuga ngo warebeye kuri Sherry Silver, hari undi mukobwa ushobora kuba arimo ararebera kuri wowe. Ariko akaba agize ubwoba akavuga ati kumbi Kelly yarabyaye. Ushobora gusanga iyo umuntu abigiyemo abasore nabo baba barekereje bagahita bamu bimwe by'i Kigali, ugasanga arabyaye amashuri akava akayahagarika, famiye ikabifata nabi. Wowe nyine byagenze gute? Nanjye nyine mu gutwita nangirira aho kuko ni birebire cyane. Nyine famiye kamwe murumva ntabwo yabyishimiye kuko buriya byari birebire. Nanze kurusha famiye yanjye. Nyine famiye yanjye hari ukuntu nyine tubayeho, nanga kurusha nyine ababyeyi banjye. Njye mu gutwita nyine narakomeje ndakora kugira ngo nazasaba isukari cyangwa nsabe igikoma. Ndakora ura nabyinnye muri Guma Guma. Ubyinnye Senderi se? Oya. Ariyo. Kore bavuga ngo agira ngo ababyinnye ba mbere icyo gihe niko yavuga. Oya, icyo gihe nakoreye Ariyoni. Wakoreraga Ariyoni? Ego. Demir says. Naho. Harimo akabuzi mbunda. Muri Guma Guma wari utwite? Ego. Ewe data we. Kandi ubwo warambonaga? Nyine kugira ngo nzajye sinzasabe porte bebe, sinzasabe pampex, sinzasabe lingerie, nyine nabikoze kugira ngo nubwo wenda batishimiye ugutwita kwanjye natazabarushya, bazabone ko wihagazeho, bazabone ko nihagazeho, kandi Imana iranamfasha. Ndabikora bigenda neza. Yego, ntabwo byari byoroshye kuko papa w'umwana yaramwihakanye. Umujama yeza akubwira ati wari? Ego. Ariko ntabwo byanciye intege. Ntabwo byaguciye intege? Ubwo se bitewe n'iki? Yakubwiye ko atari we, yakubwira ko nta mpamvu atabyo? Sibizi nyine kuko nkibimubwira yabyakiriye bo. Nkabyakira neza, hashize nk'anganga turi nko mu mezi atandatu tuvuye kureba bebe muri ekogarafi. Avuga inzozi n'ikindi. Niba ari uko yasanze ari umukobwa, simbizi njyewe nibyo nishyize uti. Nibyo bazavuga ko afite papa. Aba ariko akubwira ati ntabwo ari njyewe mbitekereje. So nyine n'uwanjye sinanabitindaho cyane. Yego, byarambabaje, numva ndihebye, numva ubuzima burahindutse, ndavuga ese ubu nzajya iwacu n'umwana iki. Nyine urabyumva nawe uri mukuru, n'abadukurikiye ni bakuru barabyumva. So nyine biba bigoye ubuzima iki. Ariko Imana iramfasha, ndamubyara, mubyarana neza, Imana n'ubushobozi bwo kumurera. Yego. Umaze kubyara umujama nta kintu yibwiye? Kiki. Ushobora no gusanga ari umupapa. Kiki, ego, yakoze mariage. Ego. Ntabwo wigeze donka gushyigikira ngo ube hafi yakubona? No. Ntazasura umwana we? Ntabwo sinzi nyine, sinzi icyo yatekereje gusa ngo nyine niko bagenda, abagabo bamera niko bigenda. Ariko ntabwo byanciye intege, narakomeje ndakora, menya bibi wanjye yiga mu ishuri ryiza, nkabona icyo ashaka cyose,
afite na mama wenzi ko ndi umu mama mwiza yego niki cyakuremereye kuri yo stage rero urumva wari watangiye kariya yo kubyina uri murabizamo neza Primus guma guma wabonye makazi urumva wari utangiye neza ariko ya bita byiva amezi 9 ni maremare kicara amezi 9 nkabona abagenzi banjye kuri status bari gutwika navuge ni oh navuge semana ubuzima nzongera mbugarukemo Voilà, c'est bien. Je vais vous dire que quand vous avez fait des choses, vous avez fait des choses. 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 Vous dera bebe nk'imyaka 2 n'igice muri icyo gice nibwo nongeye gusaba akazi mbona barakamaye nangira ndazamuka gutyo wari ukiri informe kubyino bikunda nka kumwe kwa kera eh kwa kera nako nabyaye neza kandi famiye yange ndayishimira banyitayeho yego rero nsubiye mu kazi nari inkomeye mfite imbaraga ndakora okay yego Ejo wundi nakiriye ndi mubyinyiriro twa fofo nawe twigeze kuganiraho 2018 tuganira ngurutya kwawe wowe ndubwa mbere tuganiriye ko we twarukaga 2018 ariko ejo wundi twangiye turaganira ambwire ko akaza akora ahura n'itoteza rikomeye bamwe bamubwira ko bitewe n'ibyo byina ibyo ari byo bamwe bamubwira ko icyakora ari ukwicuruza atari uko atari ukubyinira abantu ku ruhande rwawe wowe bigenda gute njewe kubantu muturanye wenda nkanyiri nzu niba ukodesha niba utarabona umugisha mu nyagasana guhe iyawe of course nyiri byonda nyiri nzu bakubwiye ati se ntabwo igihe kiragera ngo uhembwe unyishyure bimeze gute afata ako kazi nkaho ari akazi keza ari akazi umuntu yakwizereramo umuntu akamuhemba akamuha ikintu cye nk'inzu ngo nayikodeshe of course koko nishyura inzu ari uko nagennye cyangwa nagiye muri video runaka cyangwa nabonye n'ikindi kiraka ku ruhande kuko naga ubundi dushakishiriza hose so bibaho ugasanga nyine ba nyiri inzu muragirana utubazo ariko iyo umubwiye ati ndi bukwishyura igihe kiniki akihangana aha bagufashije ariko hari undi ukubwira ati mpa inzu yanjye ntago uri kunyishyurira ku gihe bibaho nyine hatugiramo nyine utuntu tutabibazo bya hato na hato ku buryo ushobora no kujyana bakuvuga ngo ni umubyinnyi ugasanga nyine barakwitaje ukuntu kandi kubyina ni akazi nk'akandi ni ofisi yacu ya kubyina ni ofisi yacu twe nk'ababyinnyi buri muntu agira rero ofisi ye ku giti cye so bibaho cyane ubwo ni ukuvuga ngo nta kindi kintu ukora ni ukubyina gusa ubwo ni cyo usengera rero usenga uti haboneka video nyinshi zo kugira ngo nyagasana umfashe rwose amaguru yanjye uyarinde ku buryo ntihagirire imvune kuko do ni ofisi avuga ni mana abahanzi basohora indirimbo nyinshi okay kuva twatangiye bagenda kuvuga uti kanabisengera uti rwose uti imana numva izuyizanamo cyane ariko hari ukuntu twebwe muri sosiyete zacu ndavuga zo muri afurika bitewe n'ukuntu umuntu agaragara bishushanyijeho ibishushanyo bya tatu urabyina niko kazi kawe umuntu akaba yagucira urubanza akavuga ati uriya muntu ntabwo asenga nanone nuye nuri insengero gica yego ndasenga nubaha imana yego usengera muri iri torero muri vivante muri egirize vivante okay sawa cyane kabisa hanyuma se mu buzima bwawe ni iki byakugejeje ni byinshi kubyina ndi byatumye nyine niyubaka ndi umufiyemeho wibana byanyambukije imipaka wagiye kubyinira hehe Tanzania ntabwo nari ngiye mu kubyina ariko yego cyangwa nawe wagiye gukora nka bimwe bya fofo ngo nari ngiye muri shooting y'indirimbo yego na uretse naho no muri Congo tujyayo
byangirije ahantu henshi kandi ubu hari akantu nibitse bimeze neza donc umaze kugera aho ngera umaze kugera aho ngera no kuri ga konti nyine haba hariho akantu niyo kaba atari kenshi ariko kariho ariko ufite uko wibesheje nta muntu gusuzugwe uyu mwuga wawe rero ubuntu ufatwa gute hano mu Rwanda mu Rwanda turacyari hasi kambivuge nago baraha agaciro ababyinnyi cyane nago barakabaha pe nago barumva ko umubyinnyi ari umwuga we nk'uko umuririmbyi nyine twese tuba dufite imana muririmbyi afite yo kuririmba mfite yo kubyina kandi buriya ni ibintu bihura kuririmba no kubyina so ndabivuga nko muri mu mavideo nk'iyo umuhanzi atabaye professional ngo niba yaguhamagaye mu kazi ke avuge ni kamwubahe namuhamagaye muri ibyo twasezeranye ugasanga aragukoshona naguhembe naguhemba amafaranga cyamwumvikanye cyangwa akanakubeshya akanakurya bibaho akakurya byo kurya se by'Ikigali cyangwa akakurya akakurya nyina akayaguheza nyina rimwe by'Ikigali muvuga ngo baramuriye ariko keri aho ngo bajya banabivuga ngo aho wajya mu ndirimbo garije birangira banaryamanye n'abahanzi cyangwa aba basore bandi mu byinana niko bimeze nagari ko biri kuko ubuze icyakujyanye ubujye mu kazi yego nagari twese hari abandi nyine bavuga ko yahuye n'icyamamare arumva nyine afite ubushyuhe bagasharing ariko for other side when you have a target tuvuga ngiye mu kazi nikarangira ndajya mu bindi byanjye bindeba aho ngaho ntabwo umuntu nyine yaza kukumenyera ariko nawe umwimenyereje urumva nyine harashya ibyo se bari ukukumenyera umugani wawe uti harashya bari ukukumenyera ko wavuze ko Kigali wisheya kuko umuntu agufata uko yakubonye sabe niba njenje mu kazi kanjye nkakora akazi kanjye akanyishyura nkataha ntabwo azajya kuntekereza ukundi kuntu niba aje ukasama ukaba umwasama kambivuge gutyo arabirangiza icya mbere wowe iyubahe wowe ubwawe n'umuntu mugiye gukorana abone ko wiyubashye ni wiyubaha ku giti cyawe nawe ndazakubaha indagwembya agatubutse muri bose babanza wakoranye nabo benshi cyane so singiye kwinjira ku mahiti tumureke sabe azura nibyo koko nibyo n'ukuri nibyo nago ne kuko nubwo bwa mbere twari dukoranye yarambwiye ati urancanganya ndamubwire ni ndaguca igihumbi ati nta kibazo mvuze igihumbi ati sha se ayo kari menshi cyane nanone ni gabanyaho gato gabanyaho gato si yageze muri 200 si yanaharenze aho ni sawa cyane keri i Kigali se koko reka noneho tujye muri kuri ya topic yawe imwe twahereyeho kare wigeze kuganira ubona hagati y'abahungu n'abakobwa cyangwa n'abagore n'abagabo n'abagabo n'abakobwa iby'inkundo bimeze gute muri Kigali koko gucana inyuma birakaze nk'uko wabivuze ngo muri Kigali wisheya koko cyangwa hari ukundi kuntu bibona uzise hari abakundana hari abagabo bakunda abagore babo hari n'abagore bakunda abagabo babo ariko nanone kuko njyewe wenda nubwo ndi umufeme ndacyari urubyiruko kamvuge gutyo urukundo sha ni urwo kubeshya ruriho ubu Kigali nta rukundo ruhari nta ruhari kuko unakunda umuntu ugasanga nyine he don't care cyane iyo yanabona noneho ko umukunda wabimwereka ugasanga nyine nta kintu bimubwiye so sha rukundo wapi niyo mpamvu nsigaye mbona noneho byaratambaye ahantu hose ngo ntabukwe igikwe biterwa yego ni terime ariko noneho n'ababigize serious hari n'ababigize serious biterwa n'icyo ashaka niba yumva ko atazakora ubukwe ni side yiwe niba njye numva ko nzakora ubukwe nzabukora kuko niyo myaka 100 navuga ngo nta myaka izarenga igihe 200
Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Nese ntabwo narinzi ndege ntabwo narayuri none ndu umwana navuga skin senzajya muri televiziyo bayijyamo gute ari byo nibaza ariko ubu ngubu nyine nabonye experience nabonye uko bikorwa ya nabonye na nabandi bantu benshi nabonye support nyinshi menya naba nyine menya nyine nabandi bantu nifuzaga kumenyana nabo ya byaramfashije cyane okay ikibazo cya nyuma rero mu buzima wakuriyemo kugeza uyu munsi imyaka umaze ku isi yaye indi mikeya yawe bavuze ni iki ubuzima bwakwigisha nereye somo ry'ubuzima wasangiza abarimo barakureba none nangana kubana neza kuko you never know ahejo buzirugeze burya iyo ubanye neza n'umuntu any time uramukenera akavuga yena ariko keri twabanye neza kandi ntago yanyenera hano ngo mbure kutamufasha so kubana neza nicyo kintu cya mbere okay haracyumva bavuga nibyo ntakubajije se icyo navuga kandi ngukunda kwisekera n'abatubwiye impamvu yazo impamvu bari iyihe mu guseka kwawe mu guseka nyine mbere nago nyine naragira nago nishimaga nahoraga mbabaye kubera icyo wababaraga byabaga byanze byabaga byanze ariko ubu nyine hari igihe Imana iguha nk'agafungu zikakakunagira Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Tu es n’umuhungu homme. Tu es un homme. Tu es un homme. Tu bivuze ngo nikirara kuko iyo atabaye indaya abari kirana niko badufata so nakazi nka kandi umukobwa wagiye muri video nakazi nka kandi please mutwereke ko ubwo mudusupporting mutwereke ko mutwishimiye kuko niba ngiye nkahembwa yangaya nigurira kanzu nziza nguruke turwiza nagiye kwandavura ku muhanda urumva nakazi so please babyeyi bacu mutwumve kandi mudushyigikire murungano se baba bifata bate aho murungano yego guvuza ababyeyi erega buriya ikintu gihera kukiva harya babyita ngo kiva kiranja buta ngo kiva ikintu iyo umuntu mukuru yakivuze n'umuri munsi akamwumva umuri hasi azavuga se ko umukuru yakivuze gute nge natakivuze urungano se rwo rubifata gute nyine urungano abo mungana ubu ngubu twese twarajijutse babumva ko umurungano nyine bo nta kibazo baba bafite kuko abenshi muri Kigali benshi nyine turababyinnyi tujya muri video dukora ibindi byinshi so urungano ho nago nyine hari abagenda bavuga ngo gutya na gutya ngo keri oya mushyire hasi No gushyira. Mure mo filme wawe bashyire. Ahubwo vana mo filme uzikwanga ni kiganiro kirinze kirangira batara kubona mu maso. Vana mo filme tukumenye. Ego command. Niko. Mura mubona Kigali wisheye. Ambon. Ehe. Hanyuma ukaba aka message kihuse. Aka message kihuse. Ibintu byo kujaji gucira abandi bantu imanza ngo ni iki ngo ni indaya ngo ni ikirara ntabwo ari byiza ahubwo muze dushyire hamwe
wenda bafite ibimenyetso ibihe bimenyetso ndabizi se ibihe bimenyetso bimenyetso nabimenyetso babihari ubwo ni wa munwa w'abantu ba warabananiye bagenda bajajinga abantu ngo ni gutya ngo nkwe ngo nkwe oya Nagaribyo Yes nije ngiye ka dushimire Kelly dushimire barebye ikiganiro dushimire abazamu supportinga ukuvuga ngo bazamu hakazi akora na protocole Yego merci Yishtane kuri Instagram yitwa Kelly Kellybu250 Kellybu Wose sa bikuye kuri Shadibu Oya Ka Good Nene na nusu saa sani mukaraje. Ehe. Tu kashira huko. Utini tu kakeri, tuzo kubita huko kabu, hava nasha dibu. Huko na nacho bitwa yakwitira mwenye se. Huko ni shadi na keli. Ehe. Kandi, it's fine, mwenye se. Nacho mwa bitwa yewe. Okay, keri wakoza cyane. Namwe mwakoze. Amina.